Reka nkwifuriza muri dukomeje kubana ku Mvano TV tubashimire ko mudukurikira. Aka kanya turi kubageza ubusobanuro bw'inzozi zose zerekeranye n'imbwa. Kuri uti imbwa nazo ni inzozi zikunda kubaho mu buzima bwa buri munsi nk'uko ubushakashatsi bubigaragaza nazo ziri mu nzozi abantu benshi barota. Kuri uti imbwa rero abenshi bibatera ubwoba cyangwa se rimwe na rimwe bigatuma batongera kubona ibitotsi mu bisanzwe. Ariko ni inzozi zisanzwe zishobora kugira ubusobanuro nk'izindi zose tukaba twabakusanyirije byinshi ku bisobanuro byazo. Kuri ubu tubona imbwa cyangwa se ikibwana ushaka gusobanura ko ubu uzahabwa impano igutunguye kandi ikazagushimisha bikomeye cyane. Kuri ubu tubona imbwa nini ushaka gusobanura kwizerwa. Mbese birashoboka ko ubu uzahura n'umuntu akakwizera kandi nawe ukamwizera ko muba muhuje umurongo umwe w'ubuzima kandi bikabafasha kugira ubucuti bukomeye kandi bubageza kure cyane. Kurota imbwa iri kukwirukankana cyangwa se iri kukuruma ushaka gusobanura ibyago uba ugomba kwitwararika. Bishoboka wenda ko waba waragujije amafaranga ku bintu byihutirwa kandi ukayakoresha ibyo atagenewe, mbese kuyishyura bizakugora cyangwa se hari ikindi wakoze gishobora kuba kizakugiraho ingaruka. Kurota imbwa ikuruma cyangwa se kwirukankana ujye ubyitondera, biba bisobanura ibyago ushobora kuba waratewe n'ibyo wakoze. Kurota uri gukina n'imbwa byo ushaka kuvuga ko ubu uzabona umurinzi ukomeye kandi uzagira icyo akufasha. Bishoboka wenda ku rugero umukoresha wawe ku kazi aba azakwitaho kandi akaguteza imbere bigereranyije n'ibihe byabanje, kandi bikaba byagufasha mu gukemura ibibazo byo ku kazi cyangwa se mu kongera amafaranga. Mbese kurota ukina n'imbwa ni ikimenyetso cy'uko ubu uzabona umuntu ukurengera ariko kurusha imbaraga. Kurota ukomeretsa cyangwa wica imbwa byo ushaka gusobanura ko abo muhanganye cyangwa se batakwifuriza ibyiza baba benda guhura n'ibibazo mu buzima busanzwe, wenda bazahomba cyangwa se ibindi bibi bakwifurizaga bitazakubaho. Kuri ubu turi guhereza umuntu imbwa cyangwa se uri kwimugabira ni ikimenyetso kiburira ko uba uzahomba. Biba bishoboka cyane ko uba uzahura n'ibintu byagutura mu bibazo bikaba byatuma uhomba, mbese urwego rw'ubukungu wari uriho rukaba rwagabanuka. Kuri ubu tubwa duto cyangwa ibibwana ushaka gusobanura ko uba ufite umuryango uhamye, ubucuti se cyangwa uwo mukundana bihagaze neza. Nanone kurota imbwa yarakaye ushaka kuvuga ko umwe mu bacuti bawe bazahinduka umwanzi wawe kandi bigakomera. Noneho kurota ubona imbwa irwaye ushaka gusobanura ko bishoboka ko ari abamwe mu bantu mufitanye isano baba bagukeneyeho ubufasha ariko utabyitayeho. Kurota uri kugaburira imbwa ushaka gusobanura ko waba witangaho igitambo cyangwa se ufasha birenze urugero, ukaba ukunda abantu cyangwa se n'ibindi biremwa ubiba hafi. Kurota imbwa y'umweru ushaka gusobanura ko nta kintu uba wenda guhomba cyangwa kubura mu buzima buba buri imbere. Kurota imbwa y'umukara byo ushaka gusobanura guhomba, ubukene cyangwa se kubura akazi. Hano naho ngo ugomba kubyitondera kuko bishoboka ko biba bizakugerana kure. Kurota imbwa y'amabara menshi byo ushaka gusobanura ko ubu uzakemura ibibazo bimwe na bimwe mu buzima bugiye kuza kandi bikaba bizakugirira akamaro, mbese bikaba ari ikintu kinini cyane uzaba ukoze unakemuye bizaramba. Kuri ubu utabara imbwa wenda yari iri mu byago cyangwa se bendaga kuyigonga ushaka gusobanura ko ubu uzakora ibikorwa byiza kandi nawe ukaza kugirira akamaro mu buzima buzakurikiraho. Kuri ubu tugura imbwa nako bavuga gucirira bishaka kugaragaza ubwigunge muri wowe no kumva utanyuzwe nuko ubayeho. Kurota bwugurisha imbwa ushaka gusobanura ko ubu uzababaza umuntu cyangwa se ugakomeretsa umuntu ku mutima bitewe n'ibikorwa byawe cyangwa se imyanzuro igayitse uzafata. Kurota wakira imbwa h'impano ushaka gusobanura ko imwe mu nshuti zawe cyangwa abantu bo mu muryango wawe bazakubwira inkuru kandi inkuru nziza izagufasha mu buzima busanzwe. Kurota umuntu yiba imbwa yawe ushaka gusobanura ko uba wenda guhomba cyangwa se ufite icyuho cyo kuba warabuze umuntu wakundaga cyangwa se uba wenda kumutakaza mu iyo minsi. Kurota uri koza imbwa cyangwa se uri kuyikarabya nyine bishaka kuvuga ko amarangamutima yawe hari umuntu yari ahengamiye ariko bikaba bitari gukunda neza. Mbese ufite umuntu wiyumvamo ariko utari kumubona hafi yawe. Kurota ubona undi muntu ari gukarabya imbwa byo bishaka gusobanura ko bishoboka ko ari ibikorwa by'undi muntu biba bizakwimura cyangwa bikagutera gukora ikintu kindi kidasanzwe utatekerezaga. Kuri ubu turi kugendana n'imbwa ushaka gusobanura ko
ibikorwa byawe cyangwa ibintu uyemeje gukora biba bigushimishije kandi uburyo wabipanzemo ari byo biba bigushimishije byanyaga. Kurota imbwa ziri kugukurikira byo ushaka gusobanura ko ugomba kwitondera ibikorwa uzinjiramo cyangwa se ubucuruzi uzajyamo ko bishoboka ko byabinyuranije n'amategeko. Kurota ubona imbwa zirwana ushaka gusobanura ko ushobora guhura n'ikintu kandi kibi mu minsi yenda kuza. Kurota noneho ukubita imbwa cyangwa se uyigonga ushaka gusobanura ko bishoboka ko hari abantu bakumva nabi mu bikorwa byawe bya buri munsi kandi babyamamaza kuri umugizi wa nabi nubwo biba atariko biri. Kurota noneho uri kwiruka nkana imbwa ushaka gusobanura ko uba ufite ukuntu ushidikanya ku nshuti zawe kandi nta kindi kibazo cyazo mu buzima busanzwe. Tugushimire dukomeje kubana kumva no TV ndetse turi kurebera hamwe bumwe mu busobanuro bw'inzozi zose zerekeranye no kurota imbwa. Nazo ziri mu nzozi abantu barota cyane, ubwo rero mu gihe ujye uzirota nta kindi kintu cyawe wagiranye n'imbwa gitekereza ko ari ahangaha ubusobanuro bugana. Impamvu tuvuga ikintu cyabaye wiriwe uzireba kuri televiziyo cyangwa se wiriwe ukina nazo birashoboka ko ubwonko bwagusubiza mu byabaye ukaba wazibona mu nzozi. Gusa mu gihe ari ibisanzwe rero inzozi warose zaba zisobanura bino bintu byose twavugaga muri iyi nkuru. Iyi nkuru turayikesha urubuga dreamgrocery.com. Niba utarakora subscribe ukande kuri buto y'umutuku byanditseho ukurikizaho akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho iyi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugereho ku gihe. Turabashimiye.